icyumweru cyiza wahura hatandukanye ukurikiranye TV Tan Simply Rwanda funda kwifuriza kugira umugoroba mwiza cyangwa se n'ibihe byiza aho wicari kureba ibiganiro byacu bya TV Tan. Nitwa Leandro niyo mugabo tugana n'abahanzi batandukanye umaze kumenyera mu biganiro byacu bya buri munsi tugana n'abahanzi batandukanye ariko umunsi reka nkubwire ngo reka nkuzane umuhanzi warukumbuye warumukumbuye ndabizi kuko haciye igihe utamubona. Victor umeze ute? Isawa men umeze neza. Melody melody nuguhona ndira yeyeye melody melody hoya numuze n'ibyishimo ye icyampa we mukamenya yuko mbemera yeya. Yitwa Victor Rukotana ndabizi neza ko abakwemera bamaze no kukumbura cyangwa se babakumbuje kuri rya jwi. Victor umeze ute? Victor aho Victor akomeye cyane arashima Imana. Lockdown yari imeze ite ku buhanzi? Lockdown ku buhanzi ni ibintu bikomeye. Umuhanzi utari ufite studio yiwe mu rugo yakoze akazi ko kwandika. Nayo mpamvu ubona hari gusurvivinga bake kubera ko bafite wenda ibintu bubatse cyangwa bafite management ziri strong. Ariko muri rusange byari sawa kuko nabonye umwanya wo gukora kuri album yanjye ya mbere. Nabonye umwanya wo kwandika izindi ndirimbo bagiye kumva vuba cyane. So mu by'ukuri ku buhanzi nabonye umwanya wo kwandika cyane kuruta umwanya wa production cyane. Ubona ari irihe somo abahanzi? Okay, reka dufate isi yose bakwiye gukura muri COVID. COVID rero isomo rya mbere ni ukurushaho kwiga guca bugufi kuko isaha n'isaha isi iraduhindutse. Ntawe wari uzi ko iki gihe aka kanya twese tuzabaho twambara udupfukamunwa. Ntawe wari uzi ko aka kanya abantu badakwiriye kwegeranya batanakwiriye guhoberana ngo basabane. Mu by'ukuri ikintu nize ni uko urareba isi yageze aho yisubiza ububasha bwayo bwo kwigenga. Buriya yatweretse yuko tutari Kampala twebwe banyabwenge baharimo kwigenga isaha n'isaha yaduhinduka. So turusheho guca bugufi kubana neza in general. Wakomoje ko uri gutegura album yawe imfura yawe ya album izaba yitwa ngo ikizasohoka ryari? Iyo yararangiye ariko izina ntago ndaba mu mwanya mwiza wo kuritangaza kuko hari abo dukorana nibo tugomba kubanza gufatana ibyemezo hanyuma nkabona kuba nayihereza abanyarwanda nayishyira ku maplatform yose ashoboka nkabona kuba nayigurisha nkaba nanayironshinga anyway. So igihe izina rizazira nzaritangaza nta kabuza. Biragoye kuronshinga cyangwa se gukora ibitaramo muri COVID uzategereza ko COVID irangira cyangwa nawe uzayikora mu buryo buri vacho kuri online? Iyo ndakeka ko igihe ntekereza kuzayitanga korona ishobora kuba ikituzitiye nshobora kuzayitanga kuri YouTube n'abandi cyangwa nkareba ubundi buryo. So turakiga nyine ukuntu abantu bakwiriye kuyibona kandi twayibahaye mu buryo bw'imiririmbire twayibaronshingiye ya. Mu byumvikana nuko wenda hari ibihangano byarangiye kuri iyo album ariko ntabyo ugeze urekura kandi abandi bahanzi bari barekura indirimbo babatereka tubirekure n'ubundi ntihahandi wowe kuki ntazo warekuye? Nta ndirimbo narekuye kuko n'izizaza zizaza ari izo kuri album ya kabiri ntabwo zizaba ari izo kuri album ya mbere. Kuri album ya mbere hariho nka 2 songs abantu batazi batarumva ariko izindi barazumvise. So byari bigoranye gukora promotion, nari kuyidropinga nkayikorera promotion gute, gukoresha social media gusa ntabwo biba bihagije burya. But uko byagenda uko ariko kose very soon ndatanga indirimbo zanjye. Victor utari muri management ariko afite abantu bamufasha basanzwe hari itandukaniro uko byagenda kose? Ntago ryabura urumva iyo management iza kubihari iyo promotion yari gukorwa. Iyo management ihari nari kubona uburyo njya muri studio neza cyane nta ngorane zibayeho ariko this time biragoye. Ukwiriye gusurvivinga nk'uko isi yaduhindutse nawe ukareba uburyo uhinduka nk'umuntu. Burya buri muntu kuri iyi si ari yuburura ukareba uburyo wiyubururamo tu nawe ugakora. So nta kabuza udafite management urasurvivinga ndetse nabi ariko ugasurvivinga bikabaho ugakora.
Victor muri ndaryohewe yaririmbyemo ariko ntago ndaza kusa kubaza ngo waririmbyemo iki cyangwa se byagenze bite ariko ndavuga ngo ikintu navuga ngo cyihariye cyangwa se gitangaje Victor yungukiye muri ndaryohewe kuko ni imbaraga z'abahanzi batandukanye bageze mu 10 niki kintu gikomeye Victor yabonye mu cyangwa se ngukiyemo ya muri bariya muri iriya new generation abantu benshi ntago amajwi barayumvaga ni meza ariko utamenya ngo who is this kubera ko inda na stages komeye bari bwageho ntago indirimbo zawo zirakinwa ngo abantu bazumve nyine zitabweho ni experience nziza buriya bariya basore n'inkumi bafite talent zikomeye bamwe bananandusha talent ariko nyine ntago twigira ku bakuru gusa n'abatoya tubigiraho n'abatoya bigiraho ndabizi ko hari abahanzi benshi bakuru basabye banga kuyijyamo ariko jyewe sinazuyaje kuko nzi ko kuririmba nabiherewe ubuntu guhanga ibintu byiza nabiherewe ubuntu si ibintu bimvuna another thing nari ngiye gukura courage kuri bariya basore n'inkumi batoya kuri jyewe kugira ngo n'igihe icyo ari cyo cyose urareba bigeze kuri Trace Muzika ntawari ubizi ko yagerayo urumva ngaraga indirimbo zanjye zose nakoze nta n'imwe yageze kuri Trace ariko ndaryohewe yisanze kuri Trace nkeka ko nabo birabasaba izindi mbaraga zo kuzana ama project yabo kugira ngo bakomeze basurviving ndaryohewe bafashe Rwanda n'abanyarwanda kugira ngo dushyikire umuziki nyarwanda cyangwa se dushyikire n'ubundi zamara kugira ngo zigere na hariya muyoboke yageze uruhare mu kugira ngo akusanye na bariya abandi bo bakora iki babandi bari mu muziki bakora iki kugira ngo nubundi zirambaraga zigaragaze cyangwa se zitanga umusaruro nkuriya ubona ko muyoboke ndanamushimira cyane ubona ko ari ibintu akora adafite ikintu runaka yari adutezeho usibye kubona twateye imbere ngira ngo nicyo ni nayo intention yari afite ikomeye no kubona song yakuze abandi nkawe ntabwo nzi jyewe ibintu barimo in fact sinzi utuntu bahugiyemo ariko bakabaye bicara bakavuga bati izi mpano turabigenza dute iwacu muzika ni concert nini ariko kuyibonamo umuhanzi ugaragaye kuri stage 30 hari umwana ufite indirimbo eshatu nziza yajye hari agaperforminga hanyuma wawundi akaza agashyiramo iziwe zingaha abantu nabo bamenye nkeka ko cyaba ari ikintu cyiza usibye ko mu Rwanda bikigoye finance ikintu cyitwa finance giteje impagarara cyane umuntu kukumanaginga atabona ukuntu uhagaze utari umeze gutya ha biragoye abo manager ntabwo tukibafite wabibashaganyira ngo ni ubibasha nzi ni uncost ariko abandi kukumanaginga adafite ikintu umeze gutya biragoye cyane ariko ntawamenya igihugu kiri gutera imbere umuziki uri gutera imbere rarike yabijemo imbuto foundation yabijemo ministeri y'umuco yabijemo so nkeka ko imbere cyane bigiye kuzagenda neza we never know ese umise nibaza Victor nta muri amurambagiza muri ubijyanye na management ku buryo ashobora ati Victor ndagukeneye kugira ngo ufashe cyangwa baraza nawe bro niba ufite indirimbo ziri hit gute ariko udahagaze neza gutya cyangwa uri umwana uva mu bantu mu muryango w'amafaranga bazashora bagahereza manager amafaranga biragoye uyu muziki muziki mwana muziki ni akazi gakomeye ariko uko byagenda kose muhumure umuziki mwiza muzawumva umuziki mwiza uko byagenda kose bazawumva I know bazawumva twaba tutameze neza twaba tumeze neza ndaza kusa kuvuga ngo umuziki w'u Rwanda rumwe ateye imbere ariko Victor Rukota nawe nda abona hari ibintu nka bitatu cyangwa se bine cyangwa bitanu byakongewemo ntambwe yiyongera ku zintambwe zatewe kugira ngo umuziki nyarwanda uzamuke ikintu cya mbere dufite abahanzi nabita ko bageze no ku ntera y'ubu legend kuko sinzi ko ikintu bari kurwanira kizakunda abantu bazakibasha n'abari munsi yabo kurwanira kugeza umuziki w'u Rwanda mu mahanga umaze imyaka irenga 11 muri uyu muziki biragoye
give support to your brother. Mutoya kuri wowe uhereze support. Wa muzika zawujyana yo nawe yongera kujyana. Ntabwo abantu baramenya ko niba jyewe ndi mukuru nka managing umwana mutoya. Burya umuntu urimo urabona inyungu cyane ikomeye ni jyewe umumanaginga. Ntabwo ari wa mwana aratera imbere. Ariko jyewe nderekana ko nubwo hari urwego ndiho shobora gufasha mugenzi wanjye mutoya tukubaka ikintu gikomeye. Nta mwaka wari ushize ni urugero rw'abaturanyi bacu ba Tanzania. Nta mwaka wari ushize Harmonize avuye muri Wasafi. Ariko this time afite umwana ari kumanaginga. Uwo mwana yabaye ikindi kintu muri Tanzania. Burya rero biri gufasha Harmonize kuruta uko bifasha uriya mwana. So it's an advice kuri bakuru bacu aho kwandavura mureke mufashe barumuna banyu mufashe gukora umuziki mutezane imbere ya hari n'aba abafite ubunararibonye mu mavocals baririmbaga neza kera ariko this time wakumva ikintu aririmbye ukibaza niba ari we. So umuntu iyo nkatwe batoya biragoye kumugira inama ariko uwo muntu iyo abantu bakuru bagenzi be batamugira inama ngo ashake wenda ukuntu abatanze akaruhuko mu muziki ahubwo atanga izindi mbaraga ashobora kuba a trainer w'amajwi mu muziki w'abana batoya ashobora gushinga ikintu gifasha abanyeshuri mu bigo by'amashuri barashaka kwiga kuririmba yisanga yatangiye kwandavura which is bad. Rero haracyabura amako kantu mukuru bakuru bacu bumve ko nubwo yasavayivinze imyaka yakoreye amafaranga ishyano nafate na murumuna we yongera muteremo ijeke yongera ashyire ibuye ku muziki we hanyuma of course haragomba ikintu kigomba kongerwamo nuko niba Imbuto Foundation yaje cyangwa arike guhereza umuntu amafaranga utamukoreye strategy y'uburyo ayo mafaranga ari buyakoreshe umuziki batazakubeshya ni promotion indirimbo yawe itamenyekanye mu majyaruguru amajyepfo i Kigali nta nari muzinjiza amafaranga ukeneye ntabwo bibaho kandi indirimbo yawe imenyekana ari uko wakoze promotion. So hagiyeho ahubwo team ikora nka promotion y'ibihangano njye niyo na supporting apana iyi promotion yo kuri YouTube nanone ujye mu maradiyo yo hano mu gihugu uyirukanke indirimbo wumve ko ikinwa iri mu top 10 kamusa indirimbo nyinshi zizinjiriza abanyiraza amafaranga cyane ngo hakorwe channel cyangwa se uburyo ibyo bihangano byakorwa promotion nkuko n'ubundi baje gushyigikira umuziki ya nkuko uje gushyigikira umuziki ufite izo miliyoni nibyo ko ufite miliyoni birakenewe umuntu uri muri uri kuzihereza wamukorera branding akambara neza agasa neza ariko branding igihangano cyawe abantu batakizi ni zero nta kintu ivuze. So I think yuko hakabaye hari hiyo team yirukanka ku bihangano amaradiyo akabikina mu top 10 tukabibona ya jewe I appreciate Bruce Melody. Bruce Melody ni umuntu ufite inshingano nyinshi ni umubyeyi ariko akora uko ashoboye kubaka Yuhu Music akayishyiramo abana ukabona ko kandi ari abana bari talented indirimbo zabo zamenyekanye ejo bazashyiramo iya kabiri iya gatatu babe bageze ku rundi rwego ya indirimbo ihindura ubuzima bw'umuntu ntabwo ari icumi indirimbo ebyiri cyangwa imwe ya that's it. Indirimbo ya Victor Kota n'ibihe byose tugana ku musozo ni iyihe iyo uvuga ati iyi ndirimbo ni iy'ibihe byose kuri njyewe ya indirimbo yanjye y'ibihe byose buriya ndi umuhanzi rero wita cyane ku myandikire kuruta ibindi bintu. So Warumaga is my favorite song. Yibihe byose kabisa. Ititirimbira tugane n'umundi kumusoza. Namamvu yo kukwanga. Namamvu yo kugusika. Umutima ukunda. Wari warumaga ye. Abakobwa bino. Nanumwe wande baganiri humye. Nakira ko gukundwa. Ari by'abatunze n'abaminuje gusa na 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 yeah.
yitwa Victor Rukotana, indirimbo yayise warumagaye ati abahanzi bakuru nibafata akaboko nkuko nabandi barimo babikora, ariko bafata akaboko bagerageze barebe niba uri umuririmbyi mwiza, uri umuhanzi mukuru, gerageze ufashe na wa mwana kubyo yaririmba indirimbo nziza, kuko biranashoboka cyane. N'ubufatanye hagati ya two generations ni ikintu cyiza cyane. Ndagushimiye. Nitwa Leandre Niyomugabo, biba byiza.